kwigisha gucuranga piano. Yes guys, this is Mr. BK. Reka wifuriza umugisha cyane udahwema kugenda ukurikira amasomo yacu yo kwigisha gucuranga piano. Yes, rimwe mu bwabo tugira gucuranga tukagenda nyine twigana umuziki, twiga icyo bita piano keyboard cyangwa se clavier di piano. Tugeze kuri amasomo yacu rero, nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuri YouTube ahantu twishinge, buriya ugomba kureba munsi iyo video ukareba amasomo yose yabanje. Ukabanza ugafata umwanya wo kuyasubiramo, ukabanza ugafata umwanya wo kuyiga kugira ngo uze nyuma. Usabaza ku isomo rya 38 koko kuvuga ngo uje kwiga piano utazi amasomo y'abantu afite nimero n'ubwandika adafite nimero, ariko bikurikirana uhereye ku matariki byagiye bigiraho. Bishobora kukorohera kumenya uko amasomo rero agenda akurikirana urebye amatariki yagiye agiraho. Yes, dukorera mu Rwanda rero mu mujyi wa Kigali ahantu bita Kimironko. Dufite ishuri rya muzika ariko dutanga n'amasomo kuri YouTube, kandi benshi bari kure bagenda baduhamya ko bageze ku biga, bagenda batubwira ko bari kubimenya. Ni muri ubwo buryo rero n'ubundi cya kuri kamera kugira ngo tubane mu masomo yo kwiga gucuranga piano n'amasomo atandukanye. Yes, mbere y'uko rero twiga gucuranga inota rya fa dièse, tugiye kwiga fa dièse septième, sol dièse septième na la dièse septième. Niyo makorde, niyo manota tugiye kwiga. Ariko mbere y'uko tuyiga, ndabanza mbigishe akaririmbo, ndabanza mbigishe indirimbo ivuga ngo Mana yanjye ntabwo nifuza gutaha uko naje, ungirire ubuntu unsakazeho urukundo. Twabonye amanota y'amajeri, tubona mineri, ubu turi kwiga n'igice nyine cy'ama septième. Reka tubanze kwiga iyo ndirimbo. Come on, indirimbo iri mu nota rya do. Do, do. Mana yanjye, two times each chord, kabiri kabiri muri buri note. Mana yanjye, sinifuza gutaha uko naje, ungirire ubuntu, sakaza urukundo, muri wowe quadje do re mineur la mineur sol majeur do majeur akonaga partition k'indirimbo ka mbere ni gutyo gakenwe. Mana yanjye do sinifuza mba nageze muri re mineur sibyo sinifuza guta saka sibyo re mine saka za urukundo sol sibyo do mana yanjye do sinifuza re mine sinifuza guta uko naje kuri naje ngeze muri la mine sinifuza guta uko naje ugahita witsa solo sinifuza guta uko naje solo ungirire ubuntu do re sakaza re mine n'ubundi sibyo sakaza urukundo partisiyo y'indirimbo yose nuko igenda ni gutyo bigenda do mana yanjye sinifuza guta uko naje ungirire ubuntu sakaza urukundo muri wowe do nzikwayo nzarukirikira
Non. Ndaje mukisa kwe sibyo. Uretfa tafa. Turatangira kuririmba muri fa. Ndafa sibyo. Ndaje mukisa kwe sol. Gawe ni sol. Ndaje mukisa kwe. Mimi neri ndajuye sibyo. Ndajuye rire neza urumva ngeze muri la mineur fa sol mi mineur la mineur re mineur sol do mwabyumvise inshuti zanjye fa na thank you so much. Mwari kumwe na this ntabwo twasoje isomo ryacu nabibagiwe. Turashakomeje kwiga rero tugiye kwiga fa dièse septième, sol dièse septième na si bémol septième. Guys, ibintu biraryoshye kabisa. Twagiye. Tugiye gusoza isomo ry'ama septième. Tugiye gusoreza nyine uyu munsi. Dufite hano fa dièse. Ni ukuvuga ngo muri buka ama septième y'ama dièse twize do dièse na re dièse. Do dièse septième ni do dièse majeure ufata ukongera ho si. Ubungubu yabaye do dièse septième. Sibyo? Yes, ngayo nguko rero fa dièse septième ni fa dièse majeure gushyiraho mi fa dièse majeure kongeraho mi uhitona fa dièse septième. Yes, guys, sol dièse. Sol dièse septième, ni sol dièse, kongera fa dièse. Sibyo? Sol dièse, guteranya fa dièse, byose ukabifata icyarimwe. Ubu ubonye sol dièse septi, come on. Sol dièse septi, do dièse majeure, re dièse majeure. Come on. Gutyo ubikoze neza ndetse cyane.
Sibyo? Ok, noneho tugende tujye kuri La dièse. La dièse cyangwa se si bémol. La dièse n'ubundi ni ugufata La dièse uko bisanzwe, ukongeraho Sol dièse. La dièse majeure ukongeraho touche ya Sol dièse. Ubonye La dièse septième. Kwigisha gucuranga piano.